nyuma yo kuva ku buyobozi bwa Rayon Sport bamwe atishobora kuba yarahungabanye mu bukungu kuko ayo mafaranga arahari nayo yo gutegera equipe nationale. Ubukungu bw'isi bwarahungabanye na bwa buri wese bwarahungabanye. Sinavuga yuko ibibazo biba ku isi byansize bitagize icyo bimuhungabanyijeho. Anyway, no kwikorera Rayon Sport buriya nabyo bishobora kugira icyo biguhungabanyaho mu bukungu, ariko ntago urugo rurasaba umunyu cyangwa rusabe umuriro cyangwa rusabe isukari. Ubu nibatsinde gusa burya isi yabaye umudugudu, ntago amafaranga kugera iduara ari ikintu cyagorana. Icyo dukeneye gusa niyo ntsinzi. Afandika bare buriya kureba umukinnyi ijisho rye rwose, nkeka ko ari ryo rya mbere rizi kureba umukinnyi mwiza muri iki gihugu. Nanabihamya rwose. Nyuma ye hakaza nka Kayiranga ashyigikiye Rayon Sport. Mbona Rayon Sport nka equipe nkunda yonyine mu Rwanda, ariko igihe hari equipe yo mu Rwanda yaba APR yaba n'indi yari yose izahagararira igihugu, nzayishyigikira mu rwego rwo kugira ngo tugire ishema ry'iki gihugu. Urabona ko naho usanze rwose icyo gihugu idarapo ryacyo riba rihari. Njyewe umbajije ikipe y'ubukombe mu Rwanda yamaze gukora amateka arenze y'izindi kipe inyuma y'u Rwanda, haza Rayon Sport kuko niyo yageze kure hashoboka. Rwanda Magazine yongeye kubakira, umenya ari bwo tubakiriye nyuma yo kuva ku buyobozi bwa Rayon Sport. Nibwo bwa mbere duhuye nyuma y'uko tuvuye ku buyobozi bwa equipe ya Rayon Sport, ndetse no kuva umwaka watangiye. Umwaka mushya gato. Umwaka mushya kuri twese. Ni umwaka watangiye gute? Ni umwaka watangiye nk'ibisanzwe, ariko by'umwihariko kubera ibibazo bya Covid. Navuga ko ku ruhande rw'akazi, ku ruhande rw'umupira w'amaguru, ku ruhande rw'ubuzima muri rusange, navuga ko utatangiye nk'uko indi myaka yashize yajyaga itangira, ariko birumvikana nk'abanyarwanda tugomba kumva yuko ari situation isi yose irimo, tugomba kwijera uko tuyirimo kugira ngo turwane n'iki cyorezo, turebe ko twazagaruka tumeze neza cyane cyane mu mupira w'amaguru. 2020 nkawe Munyakazi Sadati, bamwe bati yari mbi, wowe n'umwaka wakubereye gute? Ku ruhande rwanjye ni umwaka nagiriyemo experience nyinshi, ariko nanarushaho gutestinga njyewe Munyakazi Sadati ndinde, nshoboye iki, se nakora iki, nagarukira he. Ni umwaka rero ngiye mfata nk'umwaka wa test y'ubuzima, ariko simufata nk'umwaka mubi gusa, kuko ni umwaka Rayon Sport yabonyemo ubuyobozi bushya. Ni umwaka Rayon Sport nayoboraga yabonye amategeko mashya, amategeko yahaga ijambo abanyamuryango bose ba Rayon Sport, atari abantu bamwe na bamwe, kandi biri mu bintu nifuzaga mu buzima bwanjye yuko Rayon Sport yahabwa ba nyirayo, yagahabwa rubanda nk'uko dukunda kubivuga. Ni umwaka rero ibyo byose byabayeho, ayo mategeko arasohoka, uburyo bw'imikorere buravugururwa. Ntekereza ko kuri njye wari umwaka wabaye mwiza, kubera iyo experience nahuye nayo y'ubuzima, ariko by'umwihariko no kuba Rayon Sport yagize amategeko noneho ataravuga ko ari abantu bamwe, ahubwo ari y'abantu bose, cyane cyane bibumbiye mu ma fan club. Bamwe bati wasize uyiseye, abandi bati koko hari amategeko wabashije kugira. Comment wowe utanga ni iki? Comment ntahivugaho. Abantu bumva ibintu mu buryo butandukanye, kandi burya ni n'uburenganzira bwa buri wese, ariko kuri njye ahubwo mbona narashyize Rayon Sport ku umurongo yari imaze imyaka irenga 50 itaragiyeho, umurongo wo gukorera mu mategeko, wo gukorera mu mucyo, wo kugira documentation, wo kugira ukwibazwa igikora nuko ibikora, reporting system ikaba ihari, planification yayo ikaba ihari, n'uburyo buri professionnel. So navuga yuko rero ibyo nibyo twari dukeneye mu kubaka Rayon Sport irambye. Rayon Sport twasigiwe n'abasekuru bacu n'abasogokuru bacu, kubera yuko mu gihe bayishingaga hari ibyo bakoze
nkatwe muri iyo continuité hari ibyo twagombaga gukora. Abavuga yuko rero twayisenye, hari ikintu kimwe nabibutsa, wenda nari gusenya n'icyo bampaye, kuko ndumva igihe nakiraga Rayon Sport ayo mategeko nta yari ahari, iyo murongo ngenderwaho nta wari uhari, yewe na ekipe nyirizina navuga yuko yari ifite abakinnyi 6. Njya kugenda nahisigiye staff technique yuzuye, nahisigiye abakinnyi 40 bagombaga gutoranywamo abazakomezanya na ekipe bagera kuri 25 cyangwa 26. Ibyo byose rero kuri twebwe tubona ari performance nziza, naho abumvaga yuko ari ukuyisenya niba abandi n'ubundi bari batumvaga umurongo turimo gushyira kuri ekipe. Umva yitumva uwo murongo no kumva yuko yasenyutse, niko wabivuga. Akanya dufite umugardien mwiza urindira ekipe nationale akabanzamo, akakanya dufite abakinnyi banyuranye b'abanyamahanga ndetse n'abasanzwe. Navuga yuko abakinnyi Rayon Sport ifite akakanya niba ari 27, umwe wenyine niwe twaba tutarasize muri ekipe, ariko abandi bose nitwe twabasize. Nkavuga rero ngo abumva ko ari ukuyisenya wenda nabareba hafi cyangwa nabafite impamvu zabo, ariko ngiye mbona Rayon Sport twarayihaye umurongo, nubwo uwo murongo atari twe turimo kuwushyira mu bikorwa, ariko mbona twarayihaye umurongo twifuzaga cyangwa twarevaga kuva imyaka myinshi ishize. Hari nk'umuntu wicara wenda nk'umufana wa Rayon Sport cyangwa n'undi muntu ukurikira umupira w'amaguru muri rusange, akibaza ati nyuma yo kuyobora Rayon Sport Munyakazi wahugiye mu biki none? Munyakazi Sadate ugiye mu kazi ke, urana ko nsanze kuri office, mfite ibyo nkora n'umunsi wa gatandatu, mfite akazi rusange ka company zanjye nyobora, umuntu aba arimo gukurikirana, ariko by'umwihariko no muri football ntabwo nagiye kure yayo. Nkurikirana ubuzima bwa football y'u Rwanda, nkunda no kwitangaho ibitekerezo byanjye uko mbyumva. Nkurikirana ubuzima bwa Rayon Sport ndetse n'ubuyobozi, nubwo atari kenshi mpura n'abayobozi ba Rayon Sport, ariko igihe banyifashishije cyangwa icyo bankeneyeho iyo nyishoboye ndakibakorera, ndetse no mu buryo rusange nkakurikirana football, nkakurikirana imibereho y'umupira, kuko ni kimwe mu bintu dukunda kandi tutanajya kure. By'umwihariko umuntu akanatekereza ngo sejo mu rwego rw'umupira w'amaguru byo bizakomeza gute, abantu bazakomeza babitekerezaho gute, si musade umuntu yatanga n'ubuhe, igitekerezo umuntu yatanga ni ikihe. Ni ukuvuga ngo na nyuma y'aka kanya umuntu yatekereza ngo se football y'ejo umuntu azayitwaramo gute. Uranyibukije uheruka gukora comment kuri equipe nationale y'igihugu Amavubi iri muri CHAN muri Cameroon, bafite umukino wabo wa mbere na equipe ya Uganda. Motivation yawe ngo ni $100, ni ku bantu bameze gute? Iyo motivation ni ku bakinnyi ba equipe nationale, staff ntabwo barimo, ni kuri staff technique n'abandi bari kumwe, kuko burya intsinzi ntabwo iharanirwa ku mukinnyi gusa, ntabwo ikoreshwa kuri ba bakinnyi 11 gusa, ntabwo ikoreshwa kuri 18, ahubwo burya ni timu yose. Burya buri wese bafite uruhare, staff technique ifite icyo ikora, umukinnyi afite icyo akora, uri kuri bench afite icyo akora, delegation ifite icyo ikora. Nifuje yuko rero abo bose bakora as a team, icyo tubatuma gusa cyangwa tubashakaho no kutuzana intsinzi, batsinze igihugu cya Uganda, igihugu kitakagombye kudutsinda nk'abanyarwanda. Dushaka ishema ryacu, dushaka ishema ry'u Rwanda, dushaka ishema rya ekipe yacu, tuyishyigikire kugira ngo izatahane iriya ntsinzi. Abariyo niba nibuka neza agera kuri 53 kubye n'amadolari 100, ubwo ni 5,300, ubwo ni miliyoni hafi 5,300. Umunyakazi yiteguye kuzirekura nibatsinda Uganda. Icyo twifuza rwose ni intsinzi. Ibintu nibishakwa nk'abanyarwanda rero n'ubundi byo dutunze burya tuba twabihawe n'igihugu. Burya igihugu nicyo kiduha ibyo dutunze. Gukuramo kimwe cy'icumi cyangwa kimwe cya gatanu cyangwa kangahe ugasubiza cya gihugu cyawe, muri ubwo buryo ntabwo rwose binteye ubwoba, nta nubwo binteye ipfunwe, ahubwo binteye ishema. Nkaba mvuga rero ntitwebwe icyo tubatumye ni intsinzi,
bayituzane natwe batubaze bizakurikiraho. Bamwe bati Munyakazi arivugira kuko harabona bisa nk'ibigoye ko Amavubi yatsinda Uganda, nawe niko ubibona? Abavuga gutyo reka mbabwiye ko uwo muco ni umuco abakinnyi benshi twabanye muri Rayon Sport bawunziho. Ndibuka yuko kuri match ya APR mu gihe twakinaga shampiyona 2018-2019 phase retour, ibyo uwo muhigo nawukoreye abari bari muri Rayon Sport kandi narawesheje kuko nabo bari bawesheje kuri match ya Kivuye muri uwo mwaka. Byagenze gutyo. Uyu munsi rero kuri equipe nationale ntabwo ari bwo naba ndimo kwivugira cyangwa ari uko mbona ko bikomeye cyane, kuko n'icyo gihe cya APR na za Kiyovu ntabwo twari tuzi ko twabatsinda, ariko twashyizeho umuhigo kugira ngo bishoboke. N'uyu munsi rero twakoze umuhigo kugira ngo ibyo bikunde. Gahimbazamusyi wateguriye Amavubi kazabageraho gute niba baramuka batsinze? Niba datsinda nta wundi uteganya kubategera kuki ari Uganda? Hanyuma igitekerezo cyavuye muri rusange? Igitekerezo cyo hari umugani w'ikinyarwanda avuga ngo guhiga ubutwari muratabarana. Abaganda rero ntabwo bagomba kuduhiga kuko ni igihugu twatsinze inshuro nyinshi mu mupira w'amaguru. Nacyo hari igihe kinyuzamo kikadutsinda. Reka nirebere ibyo twagitsinze cyane kuko ibyo nshaka ni intsinzi. Ni igihugu rero twatsinze, ni igihugu cy'abaturanyi kandi b'abavandimwe, ariko iyo bigeze mu ishema ryacu tuba tugomba kubereka yuko twabasize mu bintu byinshi. So navuze yuko rero tugomba no kubereka ko muri football naho tutasigaye. Niba dufite ubuyobozi bwiza, tukagira igihugu kiri clean, tukagira igihugu gifite umutekano, cyorganiza ibintu byose ku rwego rwo hejuru, n'umupira w'amaguru tugomba kwereka abaturanyi bacu kandi abavandimwe bacu b'Abagande yuko tubari hejuru. Uburyo rero agahimbazamusyi kazabageraho bo nibatsinde gusa. Burya isi yabaye umudugudu, ntago amafaranga kugera iduara ari ikintu cyagorana. Icyo dukeneye gusa niyo ntsinzi, kandi mpamya yuko bazayibona. Naho kubijyanye n'izindi match rwose nuko nta bitangaza aka kanya, ariko ni match zizakurikiraho tuvunguriraho nta kibazo. Wa mugani mbere n'irushanwa rigiye gutangira, imihigo nayo izakomeza. Ntabwo umuhigo urangiye ku ikipe y'Uganda gusa, ariko y'Uganda ni umwihariko w'Abanyarwanda, ariko tunashaka yuko n'izindi match tuzabamotiva kugira ngo batahane bitware neza aho twabatumye. Buriya ni intumwa zacu ziriya ziraduhagarariye. Hariya niyo bavuga u Rwanda ntabwo bavuga umukinnyi runaka, ntabwo bavuga Manzi, ntabwo bavuga Olivier, ntabwo bavuga Kimenyi, bavuga u Rwanda. Niyo mpamvu rero nk'Abanyarwanda tugomba kubamotiva tukabereka ko tubari inyuma. Na kera na kare y'ingabo zajyaga ku itabaro, Abanyarwanda bazishyigikiraga kandi bakaziba hafi kugira ngo zizatahe zeshe wa muhigo tuba twazitumye. Nyuma yo kuva ku buyobozi bwa Rayon Sport, bamwe ati ishobora kuba yarahungabanye mu bukungu kuko ayo mafaranga arahari nayo yo gutegera equipe nationale. Ubukungu bw'isi bwarahungabanye, na bwa buri wese bwarahungabanye. Sinavuga yuko ibibazo biba ku isi byansize bitagize icyo bimuhungabanyijeho. Anyway, no kwikorera Rayon Sport buriya nabyo bishobora kugira icyo biguhungabanyaho mu bukungu, ariko ntabwo urugo rurasaba umunyu cyangwa rusabe umuriro cyangwa rusabe isukari. So ntabwo uwo muhigo twavuze ntabwo wananiranye. Benshi babona ukoresha Twitter cyane, bamwe bati hari n'abadatinya kuvuga ati ni ihungabana afite nyuma yo kuva ku buyobozi bwa Rayon Sport. Ni kimwe mu bivugaho ikoresha rya Twitter ryanyu kuriya? Nkuko nakubwiyaga mu kanya isi yabaye umudugudu, kandi Romeyer ntuzabasha gukominika muri uwo mudugudu. Gukominika rero ubu byaroroshye. Ubu rero muri social media na prefeye Twitter, umuntu wese agira social media prefera. Hari abakoresha Instagram, hari abakoresha Facebook, hari abakoresha WhatsApp, hari abakoresha imbuga zinyuranye. Ni nahise mu Twitter rero uko nyikoresha ntabwo ari ukwera ihungabana, ahubwo ni kwa kuri n'ubundi nabwiye abariye kuva ku munsi wa mbere. N'ubundi icyo ntekereza kandi mbona ko ari ukuri kandi kitagizeho kibangamiye ndagitangaza.
ababifata rero nk'ihungabana nababwira yuko rwose bahumure na wa wundi wanyifurije kujya Iwawa ni Iwawa yavuze cyangwa kwa Kabuga ngo narahungabanye namubwira yuko atari ko biri nta kibazo mfite ndetse navuga yuko uburyo dukominika n'uburyo buri sportif nanone aho gutanga message hari abantu uha umwanya wo kuba mwakominika mwaganira mwatebya mwagira byinshi muvuga ahubwo ugasanga bo bafite ikinyabupfura gikeya ugasanga hajemo gutukana hajemo kubahukana kugira ibintu binyuranye nk'ibyo abantu nk'abo ngabo ndagira ngo mbabwiye ko social media atari kwikora ntabwo social media ikuraho ubumuntu tugomba kuba dufite nta nubwo ikuraho ibiteganywa n'amategeko mu buryo bwa communication so nagira ngo mbwire abantu rero yuko bitondere social media ntabwo ikuraho yuko umuntu akoreyeho icyaha adakurikiranwa mbakangurira yuko tujye tuganira dutebye tuvuge ngo ntango urugero mvuge ngo ape tuzatsinda ibitego 11 nako ni rimwe muri tweet zawe ziheruka 11 ngo muri uyu mwaka ni ibyifuzo ni statistique nicyo wagendeye actually iriya tweet yahereye ni nkanalize cyangwa guhuza ibihe igihe afandi Firmine yayoboraga Marine ndumva hari mu mwaka wa 2004 hari niba nibuka neza icyo gihe twari muri kuruse na APR rero yarizi ko Marine izadustopa kugira ngo uzatware igikombe ni match ibanziriza ya nyuma Marine tuyitsinda ibitego 7 nteka yuko Marine icyo gihe kwitara ndabyibuka kirimo Rayon Sport yagifite abakinnyi bakomeye ba Masamake itozwa na Raoul ndayibuka yatozwaga na Raoul Rushungu icyo gihe rwose ndabyibuka yari match abantu bumvaga yuko bitagera kuri ibyo bitego buke rero twagiye gukina na APR turusha amanota 2 tuyitsinda 4 so ufasha ayo mateka nibyo navugaga nti umuyobozi vice chairman wa APR yariye 7 chairman uri wakakanya ubwo nawe mu buyobozi bwa APR bubaga hafi arya 4 ubwo bombi niba biteranya bizaba 11 so ni yamvugo iri sportif yo gutebye no kugira ngo abantu bajye muri mood yo kuganira no ku ibyishimo bishingiye kuri sport ntabwo rero ari inkuru yo kuvuga yuko nabirose cyangwa se iki gusa Rayon Sport itsinze APR ibyo bitego kaba ari agahigo keza kandi byadushimisha iyo bivuze nka gutyo ubuyobozi bwa APR bufata gute abafana bayo feedback ubona ibimeze gute mbajije ikibazo cyiza reka mbivuge binumvikane neza niba hari abantu nabonye baba sportif muri iki gihugu nabaye umuyobozi wa equipe naganiriye n'abayobozi banyuranye ariko niba hari abantu nabonye baba sportif muri iki gihugu n'abayobozi ba APR impamvu mbivuga ntabwo ari kenshi uzabwira general ko wamutsibura ndetse nteka yuko nayo mahirwe utayabona yo kubimubwira ariko mu Rwanda muri APR turababwira ati turabagutsinda turakwikoreza ibitego turagira gute tugahiga gisportif bo rero babyakira gisportif ndetse akaba yakubwira ati ahubwo ibyo 11 uvuze nitwe tuzabibatsinda ati ushize nabatsinze 2 mbababari none nzabatsinda 11 so hazamo uko gutebya kuri sportif nanabishimira cyane ubuyobozi bwa APR n'abayobozi bayo uko n'abantu bafite iyo esprit iri sportif ariko by'umwihariko bakunda n'umupira kuko igihe nari president wa Rayon Sport nabibonye bashakaga uburyo habaho iterambere ry'umupira w'u Rwanda habaho gukomera kwa amakipe y'u Rwanda kurushwa abantu benshi baba babitekereza iyo umuntu avuze gutya bavuga ko Sadat yaratumwe na APR ibyo avuga ari ibya APR ariko siko ukuri guhari nuko nabonye ko ari abagabo bazi iby'umupira ndavuga nka Afande Kabarebe buri kureba umukinnyi ijisho rye rwose nkeka ko ari ryo rya mbere rizi kureba umukinnyi mwiza muri iki gihugu nanabihamya rwose nyuma ye hakaza nka Kayiranga ariko nka Afande Kabarebe Kayiranga Baptiste akubwiye ati uriya mukinnyi
abamuzi azi abakinnyi muricarana akakubwira abakinnyi we nabo waba utazi akaba bazi kandi akaba azi buri wese kote fore na kote yindi. N'abayobozi bandi ba APR tuvuze chairman wayo aka kanya Fan Mubaraka twarakwanya kiri vice chairman, rwose ni abantu nako bazi iby'umupira kandi bashaka iterambere. Yavuze ko mwakoranye ngo nukorana hehe? Gukorana muri perezida wa equipe, undi ari perezida w'indi equipe, burya mu buryo bumwe no mu bundi mugira uko mukorana, kuko uko byagenda kose mufite aho muzahurira, ibyo muzavuganaho ndetse n'ibindi. Rero nabonye ari abagabo bakunda umupira. Ndibuka kuri match ya twenda kujya mu matsinda, kuri match ya Costa del Sol twari Nyamirambo, mfite ako ka video naragafashe, nabonye yarafande Kabarebe ndetse na former chairman wa APR, bari abantu Rayon Sport yatsindaga igitego bikabashimisha, ukabona ko bishimiye yuko Rayon Sport itsinze igitego. Ni ibintu rero ubona ko bafite esprit yo gukunda umupira, bafite esprit yo gukunda igihugu, kandi biranumvikana kubera yuko ntabwo wajya ku rwego nka ruriya udafite izo esprit, ntabwo ukireba gusa ibyo uhagarariye, ahubwo ureba inyungu rusange. Nkavuga rero ni abantu nabonye yuko bafite esprit y'umupira, ku buryo n'ibyo mbabwiyeho biri sportifu ntabwo biba binteye impungenge, kuko nzi neza uko babyakira, kandi babizi yuko ntabwo nabubahuka, ndabubaha nko kimwe nuko nanjye banyubaha mu buryo bwanjye, kandi bakunda umupira nkabibubahira, nkavuga yuko rero ari ikintu cyiza kitanatera ikibazo gutebya bijyanye na sport. Shampiyona ubu yarasubitswe, isubukuwe aka kanya. Iyo Rayon Sport uvuga yahagarara imbere ya APR? Uretse no guhagarara imbere yayo, tuzanaharanira kwitsinda. Rwose ubwo uvuze guhagarara ni nk'aho bavuga uti nta na 11 muzabone bazahagarara mu kibuga, ahubwo tuzaba tunabafite banafite misiyo yo gutsinda APR, kuko APR yadutsinze muri phase ale muri umwaka ushize, ntitwagira amahirwe yo guhura muri phase retour, ariko uwo mujinya wose dufite, ubwo burakari, icyo kintu cyose, icyo gisebo cy'uko twatsinzwe, rwose bitegure yuko tuzakora ibishoboka byose kugira ngo tubiture, akebo kajye wamugarura. Hari imvugo ivuga ngo wagutsinze ntawe yagiye, noneho bongereyemo na Jacques, batwaye Yannick, si challenge ikomeye, si umukeba wiyubatse cyane. Sport yahuye na APR, wikwiye kuvuga amazina y'abakinnyi, kuko by'amazina hari byavuyeho, abaje izindi ngufu noneho zirenze izo tubonera hariya mu kibuga, abanyarwanda bahagurutse, imihanda yose bahagurutse, abantu twese tuba twahagurutse. Ibyaye mazina rero rwose uzumirwa, uzabibona yuko ntabwo amazina hariya bakora ikibagikora, ni izina ryitwa Rayon Sport, ni izina ryitwa APR, twembi tukagira aho duhuriza. Umukeba wabo bakunze kuvugaho ejo bundi yavuyemo kuri round ya mbere, ni ibintu wishimiye, byaguhaye ishusho y'umupira w'amaguru mu Rwanda? Ishusho bimpa ni ya yindi, buriya nubwo APR wenda ikomeye, ariko ifite byinshi itarageraho kubera uburyo cy'umupira wacu wubatse. Niba ifite gahunda yo gukinisha abanyarwanda, ntibone jardin yo gukuramo abakinnyi izakinisha, iyo ni handicap ifite, kuko niba ibonye umukinnyi ufite gukina sezo imwe muri Muhanga, akaza agakina indi sezo muri Rayon Sport, APR iramujyanye, ni ukuvuga nuko ntaho yakura abakinnyi. Ariko hano hari amakompetisiyo, dufite kompetisiyo za junior, dufite za kade, dufite za minime, dufite icyiciro cya mbere, cya kabiri, cya gatatu, cya kane, twabona abakinnyi bafite n'amakompetisiyo menshi. Kuba yaragarukiye hariya si ikosa rya APR muri rusange, ahubwo ni ikosa ry'uburyo cy'umupira wacu urimo kuba gere, nubwo abantu badashaka kubyemera cyangwa badashaka kubyumva, ariko ntabwo APR ishobora kuzagera kure. Si uko ibuze umukoca mwiza, si uko ibuze amafaranga, si uko ibuze ikintu icyo ari cyo cyose,
ariko ibuze ya management y'umupira na ya polisi y'umupira ku rwego rw'igihugu ituma tugira umukinnyi uva ku rwego rwo hasi mu myaka 7 akazagera ubwo ajya muri APR ariko amaze guca ahantu henshi hanyuranye. Icyo ni kimwe. Cya kabiri warumbajije uko nabyakiriye, reka mbisubiremo mbivuge nako nanabishimangire. APR na Rayon Sport turi abakeba mu Rwanda mu mupira w'amaguru. Nkuko nakunze kubivuga, inyuma y'ikibuga sinzaba umukeba wa APR. Icyo ni icyambere. Icya kabiri, igihe cyose APR izaba ihagarariye igihugu ndetse n'indi kipe yose izahagararira igihugu cyitwa u Rwanda, rwose nzayishyigikira. Ibyo kutari bubyumvikaneho n'abafana benshi ba Rayon Sport bo bavuga bati umukeba ni umukeba aho yaba ari hose. Buri wese afite uko yumva ibintu, ariko Munyakazi Sadat uko numva ibintu, iyo umuntu agiye guhagarara igihugu cyanjye ajyanye idarapo ry'igihugu cyanjye, ajyanye identity yanjye, ajyanye irangamuntu yanjye, ni ukuvuga ngo abagiye kumpagararira. Ababibona gutyo ariko urwego rw'abafana it's okay, nabyumva, ariko hari nk'abayobozi batekereza gutyo cyaba ari ikibazo gikomeye. So reka mbisubiremo, igihe cyose nkunda Rayon Sport, nshyigikira Rayon Sport, mbona Rayon Sport nka ekipe nkunda yonyine mu Rwanda, ariko igihe hari ekipe yo mu Rwanda yaba APR yaba n'indi yari yose izahagararira igihugu, nzayishyigikira mu rwego rwo kugira ngo tugire ishema ry'iki gihugu. Urabona ko naho usanze rwose icyo gihugu idarapo ryacyo riba rihari. So ntabwo rero APR ibigiye ihagarariye Congo, ibigiye ihagarariye Burundi, ibigiye ihagarariye Abanyarwanda, muri icyo gihe izaba irimo hanze nzayishyigikira. Nk'uko nakubwiye ngo mfite akavideo abayobozi ba APR baje gushyigikira Rayon Sport byanabashimishije. Nubona generali yishimye agaseka agatembagara, ujye umenya ko icyo kintu cyamushimishije cyane. So kuba narababonye bameze gutyo ni esprit nziza nabakuyeho, ni model nziza nabakuyeho, nanjye numva yuko ari ngombwa ko natera muri icyo kirenge nkarenga ibintu bitoya, ahubwo nkareba ibintu mu buryo bwagutse. Duhagarariwe na AS Kigali. Mu minsi ishize muri tweets zawe waravuze uti muhave mutazadusebya mukarya ibitego byinshi. Buriya niba koko ushyigikira ama equipe ahagarariye igihugu, burasi nko kubaca intege bo. Iriya Twitter nubwo abantu mwayihuje na AS Kigali, ariko nta hantu nanditse izina AS Kigali, nayo nanditse yuko nta ikipe y'ubukombe itaratsindwa 7 yare gutsindwe 4 returu. Bivuga ngo byatangiye kugera gutyo. Gusa kuvuga kuriya ntabwo nashaka kwerekana ko AS Kigali nyirwanya, n'abayobozi bayo barabizi ndetse tujya tunaganira. Icyo nashaka kuvuga nuko ikipe tugiye guhura nazo zigize kujya zidutsinda bira bitego, yaba Rayon Sport yigize gutsindwa n'ikipe zo mu Barabu, yaba APR yigize kugitsindwa n'ikipe zo mu Barabu. So kuba nibutsa AS Kigali yuko bashobora kurya ibitego bingana kuriya, no kubabwira ngo ahubwo mugire imyiteguro ikomeye kurushaho kugira ngo hari ahantu mugiye kujya mumenye ko atari ahantu hagendwa uko umuntu abonye kose. Waravuze ngo mu Rwanda hari ikipe imwe y'ubukombe, ni hari mu gutsindwa byinshi, niba nibuka neza ni iyihe wavugaga? Ikipe z'ubukombe mu Rwanda zirahari, ariko aka kanya nkeka yuko zihari. Icyangombwa nuko zihari, yaba ni damu yaho zageze. Rayon Sport yageze kure hashoboka, yageze muri 1/4 ndetse iranakirenga, yarigeze mu matsinda ndetse iranayarenga igihe muri 1/4. Byabaye bwa mbere mu makipe muri East Africa. So urumva ko ikipe nk'iyo ngiyo ari ubukombe. Bantu ko wenda media mu Rwanda idakora n'ubucukumbuzi, nkeka ko kiriya yari brand ikomeye cyane Rayon Sport yari ikoze, kuko niyo kipe ya mbere igeze mu matsinda ikajya no muri 1/4 cya Confederation Cup. So urumva ko ari ikipe y'ubukombe. Navuga yuko rero niyo y'ubukombe buravugaga. Njyewe umbajije ikipe y'ubukombe mu Rwanda yamaze gukora amateka arenze y'izindi kipe inyuma y'u Rwanda, haza Rayon Sport kuko niyo yageze kure hashoboka. Abantu bagize ngo nukuba ubukombe mu gutsindwa hari. Ubwo bukombe bwo mu gutsindwa nabwo bufite indi side, ariko side y'ubukombe mu kugera kure mu mikino nyafrika. Rayon Sport yanjye, Rayon Sport dukunda,
numva ari yabikoze. Ko nyuma yo kuba uvuye ku buyobozi bwa Rayon Sport umunsi wawe usigaye umeze gute? Sharire zaragabanutse? Ni ibiki bikugora? Ni ibiki ukumbura? Hari ikintu Muhirwa Fred yajyaga ambwira ngo sinyumve, ariko reka nkibwire n'abandi kuko wenda utararusya abwita ubumera. Ubwo Muhirwa Fred ugeze kuba vice president wa Rayon Sport? Yego, Muhirwa Fred wabaye vice president wa Rayon Sport. Iyo ubura Rayon Sport igihe cyawe Rayon Sport irakijyana, umwanya wawe irawujyana, uba inshuti na Rayon Sport gusa. Rayon Sport niyo itahira ubukwe, Rayon Sport niyo itekereza gusa. Ibi rero yajyaga bimbwira sinjyumve, ariko sinaherukaga kujya mu bintu biri social, sinaherukaga kujya mu bukwe, sinaherukaga gusura inshuti n'abavandimwe, sinaherukaga ikintu cyacyo cyose. Ubu rero umwanya rwose ndawufite pe, uraruhuka. Iyo uvuye ku buyobozi bwa Rayon Sport uraruhuka. Abantu bazabona yuko twakotanye cyane kugira ngo ibintu bijye ku murongo, ntabwo kwari uko dukunze ubuyobozi nk'uko abenshi babitekereza, ahubwo kwari kugira ngo ibintu bijye ku murongo. Ariko icyo nashaka kuvuga nuko Rayon Sport igutwara umwanya, ndetse no mu rugo iwawe bakakubura. Weekend ntibakubone, ugataha amajoro ukarara uhangayitse uyihangayikiye. Ntabwo ari ikintu kiba cyoroshye. Initamu y'amafaranga naho iyobora Rayon Sport hari amafaranga usabwa kugira ngo activité journalière zibeho. N'abareyo benshi bakagombye kujya banabimenya, babandi bahora bafite ibyo bavuga, ibyo banyega, batagira n'icyo bamarira equipe. Ugasanga umuntu ntazi no ku kibuga uko hasa, ugasanga umuntu ntazi na fan club cyangwa umusanzu, ariko amagambo yo akaba yaramurenze hirya no hino. Ariko Rayon Sport itwara umwanya w'abantu, itwara amafaranga y'abantu, itwara ibikorwa byawe, kubera umva itandukanye n'ikintu nk'icyo ngicyo uba uruhutse w'ikintu gikomeye cyane. So aka kanya rero umwanya ndawufite, ibikorwa byanjye ndabikurikirana, ndetse n'umutungo natangaga navuga yuko utakiri mwinshi. Niba mu gihe cy'umwaka n'amezi 2 nari maze gushyira muri Rayon Sport miliyoni zijya kuri 94, aka kanya navuga yuko icyo kintu cyagabanutse cyane. Niba naragiraga umwanya wo kujya mu bikorwa bya Rayon Sport amasaha hafi 15 kuri 24, iminsi 7 kuri 7, aka kanya ibyo byaragabanutse cyane. So navuga yuko hari ikintu kinini cyagabanutse cyantwariraga umwanya ndetse n'umutungo. Kugarutse ku mutungo, ku mafaranga yashyize muri Rayon Sport, harayavuze bakugomba, ese warayasubijwe? Niba utarasubizwa process izanyuramo nayi? Ayo mafaranga ntabwo ndayasubizwa, gusa navuze yuko nta pressure nshaka gushyira ku buyobozi. Nzi nayoboye ikipe ya Rayon Sport, nzi icyo wisaba kuyobora, nzi icyo abayobozi bakakanya ibibazo bafite uko bingana. Aka kanya ntabwo navuga ko mbyibagiwe, naza kwikura nka Rayon Sport. Navuga yuko rero ntabwo ari impano nabahaye, nahaye ikipe ya Rayon Sport n'umuryango mugari wa Rayon Sport, ariko nta na pressure ngomba kubashyiraho, kuko nzi uko bazayishyura, kwishyura ibyo bazabyishyura. Harya ubwo nangahe warubajije? Ubu nangahe wishyuza? Navuga yuko ajya ku miliyoni zirenga 50 z'amafaranga y'u Rwanda. Prediction yawe ni iyihe ya CHAN Amavubi agiye gukina? Ubona azarenga amatsinda, azaviramo ku ikubitiro, azazana igikombe nk'uko bagiye ariyo ntego bafite, cyangwa kugera kuri finale? Unakurikije ni uko imyiteguro yabo yagenda. Imyiteguro mu buryo burambye, mu buryo a long term, navuga yuko twabatumye ibigoye dukurikije uko twiteguye. Nkuko nabyanditse, ntago ekipe y'igihugu itegurirwa kuba muri hoteli gusa ukwezi kumwe ngo uvuge ko wateguye ekipe y'igihugu. Ikipe y'igihugu nkuko Christophe utabyutse ngo uhite ufata iyo kamera abantu, ufite etape zose waciyemo, na ekipe y'igihugu burya hari etape ibigomba gucamo. Ariko
burya iyo cyo kitabaye ntabwo biguca intege mu mupira w'amaguru. Niyo bavuga ngo umupira uridunda, niyo mpamvu ubu dusigaranye option imwe yo kumotiva bariya basore twatumye muri Cameroon, tukabategura mu mutwe, tukabashyira muri mood nziza, tukabereka ko babishoboye kugira ngo bakore ibishoboka byose iriya ekipe izagere kure hashoboka. Pourquoi pas tutazana n'icyo gikombe. Byose burya ni ubushake kandi n'ubushobozi abantu babishyizemo umutima no kuganiriza abantu. Buriya hari ikintu gikomera muri faze y'umupira, iyo wenda utaraba nko mu buyobozi bwa ekipe ntubimenya, ariko faze ya preparation ya za match ni ikintu gikomera cyane. Aka kanya turi buvuge ngo turigisha umuntu kwiruka, ngo turigisha umuntu kujongera umupira cyangwa uko bawufunga n'iki, ariko turi bumwigishe yuko agiye gukotana, kandi icyo agiye gukotanira ni igihugu cye, agomba kugihagarara uko bishoboka kose. Bariya ngo rero bazitwara neza, kandi ndabibifuza nabyize yuko bazitwara neza. Ubona bazagera nkahe? Igitekerezo bavuye hano bafite cyo kutuzana igikombe rwose ndagishima, nibabyumve ko aricyo dushaka, bagiharanire. Ni nacyo nanjye numva ko bakagombye kuzana kurusha ko nababwira ngo muzagarukira hano. Oya, bazagere kure hashoboka. Ibyo mbivuze nka Munyakazi Sadate, kandi bivuze nk'amarangamutima y'umunyarwanda ushaka yuko igihugu cye kigira ishema. Noneho ibindi ibyo tuzagira igihe. Buriya abantu bakunda football, abantu babaye mu buyobozi, abantu bari mu buyobozi bw'umupira w'amaguru, tuzagira igihe tubwira abantu tuti ibi bintu bikorwa gutya na gutya, nimudufashe bikorwe kugira ngo tugire ekipi idutera ishema, idutera igihugu cyacu ishema. Ariko aka kandi icyo twifuza ni uko tumutiva bariya basore bakagera kure hashoboka. Wakunze kuvuga ku miyoborere y'umupira mu Rwanda, ukiri na perezida wa Rayon Sport, wakundaga kuvuga ko waranabivuze ko ubuyobozi buriho budashoboye. Ubundi igitekerezo cyawe ni uko buvaho, ni izihe mpinduka ubona zabaho kugira ngo iyo mitegurire wakunze kunenga ijye ku murongo? Hari ibintu bibiri nshaka kuvuga kuri iki kintu. Icya mbere, rwose Twitter nakoze mu kwezi kwa kabiri, tariki 8 ahari, ngaragaza yuko ubuyobozi bw'umupira w'amaguru hari byinshi bitagenda. Nta kintu nayihinduyeho mu mitekerereze yanjye, nta kintu nabihinduyeho. Mvuga yuko hari byinshi bidakorwa mu mupira w'amaguru, ariko kubera uburyo ki uyobowe. Kandi abantu bajya bishuka yuko ikibazo ari ubushobozi, amafaranga, ariko burya habanza ubushake, ugakurikizaho ubumenyi ufite mu kintu n'urukundo ugikunze, bikugeza kuri byinshi, bikugeza no kuri amafaranga tuba tuvuga. Aka kanya rero abayobozi b'umupira w'amaguru mu Rwanda rwose hari byinshi mbona badakora mu buryo buteza imbere umupira wacu, buteza imbere ikipe y'igihugu yacu, biteza imbere amaklabu yacu. Ari nayo mpamvu duhora tugarukira hafi hashoboka. So icyo gitekerezo ntabwo cyahindutse, ahubwo ubu cyahindutseho ndavuga ngo abareberera umupira w'amaguru, icyo kintu bagomba kukirebaho. Abayobora umupira w'amaguru uracyashimangira ko begura rwose. Iyo umuntu adashoboye ikintu, iyo umuntu ubona yuko ataguha rizati y'icyo ukeneye, iyo umuntu ubona yuko akuyobora ariko ukabona yuko hari byinshi atarakugezaho kandi yakagombye kuba akugezaho inzira nziza, rwose njye numva ntacyo biba bitwaye yuko yaba intwari akaba yakwegura. Ibyo rero njye niko mbitekereza. Nanjye ikintu kinaniye nakwegura, ni ikintu ntagishoboye nagiharira abagishoboye, ariko ubu noneho birenge n'abayoboye umupira w'amaguru, ahubwo bigire no kubatekerereza muri rusange umupira w'amaguru n'igihugu, batekereza uburyo ki habaho amavugurura yimbitse mu buyobozi bw'umupira w'amaguru. Iyo mvuga amavugurura ntabwo mvuga ngo ni perezida cyangwa ni vice perezida, ariko hari ibintu byinshi bikenewe kuvugururwa mu mupira wacu kugira ngo habe iterambere rirambye. Ingero ni nyinshi. Hariyo development y'umupira ntabwo ihari, ntabwo yabaho. Ubuyobozi uko bukora nuko ntabwo biduha ishema, ntabwo biduha
icyizere cy'ejo hazaza, ntabwo biduha ishema ry'igihugu, ntabwo turyohewe n'uburyo cy'abanyarwanda tuba twifuza yuko twaryoherwa n'uwo mupira. So hakagombye kubaho amavugurura, ariko tutanibagiwe umupira w'u Rwanda ukava muri analog, ibintu byose turimo kujya muri digitale, ariko birababaje yuko umupira wacu usa nkaho ukiri fanatike, ari umupira wo gushimisha abafana gusa, ariko wakagombye no kuba umupira uri productive, ukaba secteur imwe mu masekiteri ya ekonomi y'igihugu, imwe mu masekiteri ashobora kubyaza igihugu umusaruro, igihugu gishobora kubyaza umusaruro, ndetse hakabaho na development nk'uko twohereza ikawa y'u Rwanda ikajya mu mahanga ikaba nziza, tukaba dufite n'amaproduit y'abana b'abanyarwanda bari mu mahanga bagiye kubera umupira wacu, tukaba dufite ibikorwa bikomoka ku mupira, cyane ko ari industry yagutse. Nkavuga rero aya mavugurura yose, gufata uwo mupira ukayishyira kuri iyo level ni ikintu dukeneye cyane mu Rwanda. Koko si itangazamakuru ryo mu Rwanda rya siporo rica intege Amavubi? Comment yawe ni iyihe kuri ibyo? Nta nubwo ari uguca intege Amavubi gusa, itangazamakuru ryo mu Rwanda cyane cyane igisata cya siporo, mu bitangazamakuru byinshi harimo ubunyamwuga bukeya, nuko umuntu ajya bivuga ngo bakakwikoma bakakumanuka, ni terme numvise babakoresha, ariko niko kuri. Rero haramutse habayeho ama equipe abiri, hari y'Amavubi n'iyitangazamakuru, nabarizwa mu y'Amavubi, kubera yuko iryo tangazamakuru mbona hari byinshi bakora n'ubunyamwuga bukeya, ndetse muri iki gitondo byitse mbona ibaruwa ya RMC n'ubundi igaruka ku bintu bisa nk'ibyo ngibyo, kandi bandikira n'ubundi gisata cya siporo cyuko hari amahame runaka bakagombye kujya bubahiriza mu gutara no gutangaza amakuru. Bivuga yuko rero icyo kibazo ntabwo ari ekipe y'igihugu ibibona gusa, siko cyo ekipe y'igihugu, ntabwo ari abakinnyi, ntabwo ari Munyakazi Sadat ubibona gutyo gusa, ahubwo ni ikibazo n'urwego rwabo rwigenzura rw'itangazamakuru narwo rurabibona. Bivuga yuko ari ikibazo kimaze kurenga, ntekereza yuko abanyamakuru wenda bafite ikibazo nk'icyo ngicyo twabasaba kwikosora. Gusa burya hari n'amategeko kandi yubahirizwa ku bantu bose, ntabwo yubahirizwa ku bantu bamwe gusa. N'abo banyamakuru bafite icyo kibazo, nkeka ko mu minsi iri imbere barajya bisanga mu manza kubera ibibazo nk'ibyo ngibyo. Ibaruwa wagarukagaho ni yandikiwe bande? Ndumva yandikiwe abanyamakuru bakora mu gisata cya siporo, aho babagaragarizaga yuko hari amahame bagomba kujya bitaho cyane ku bijyanye n'umwuga wabo mu gutara no mu gutangaza amakuru. Ariko se wenda media koko wenda hari uruhare igira runaka, ariko se ko atari ijya mu kibuga, ko n'ubundi ayo Mavubi nta musaruro afite mu myaka kuva twava mu gikombe cya Afurika ugaragara, ubwo ibyo byose twabishinja media? Oya, ibyo byose ntabwo twabishinja media, ndetse ndumva muri comment nakoze nabigarutseho. Ndumva ikibazo cy'umupira w'amaguru tugomba kukireba mu buryo bwagutse, nta nubwo nge nkibaza koca, nta nubwo nkibaza abakinnyi, ahubwo nkibona mu buyobozi bw'umupira w'amaguru nyirizina. Kuba nta musaruro tubona, kubona umupira wacu uri inyuma mu karere, kuba ama ekipe yacu ari ku rwego rwo hasi, byose biterwa n'imitegurire y'umupira w'amaguru. Development y'umupira w'amaguru mu Rwanda nayo ngiye kuvuga ngo iracumbagira, ariko navuga ahubwo ngo isa nkaho ari ntayo. Aka kanya dufata umukinnyi tukamushyira muri equipe nationale kuko yakineye Rayon Sport na APR cyangwa n'izindi, ariko ntitumenye ngo se twamuteguye gute. Reka nguhe urugero rwa hafi. Mu minsi ishize mwumvise amakuru ya Minisiteri ya Siporo ndetse n'ishyamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda, ku ikipe yagombaga kujya guhagararira u Rwanda kuri under 20, aho Minisiteri ya Siporo yavugaga ko itabuze amafaranga yo gutanga kugira ngo ikipe ijye guhagararira igihugu, ahubwo yabajije Ferwafa ikipe iri hehe iyo mwateguriye kujya kuduhagararira. Ikipe mu by'ukuri yarabuze. Niba se aka kanya tudafite U20
mu myaka 2-3 iri imbere senior izaba yavuye hehe. So umupira w'amaguru rero ufite ikibazo cy'imitegurire, kandi umupira urategurwa kuva umwana ari ku kigero cy'ibyo twita minime ukagera kuri kade junior ukazajya muri senior. Ntabwo rero umupira utangira muri ekipe nkuru, ahubwo itangira muri ibyo byiciro byose. Kuba rero ibyo byiciro bidahari, nta n'amakompetisiyo yabyo ahari, bituma nta n'abakinnyi tugira bafite amarushanwa anyuranye. Iyi kipe y'Uganda tugiye guhura nayo, iyo ukurikiranye kariyeri yayo mu myaka 5 ishize, ni ekipe navuga yuko yafashe umwanya wo gutegura abakinnyi bayo ku buryo ibyo byiciro byose binyuranye nakubwiye uba abakinnyi tugiye gukina nabo muri CHAN babinyuzemo. Bafite amakompetisiyo rero menshi mu maguru yabo, babize umupira, bafashije kubona umupira bawucisha mu byiciro byose, aho ikipe yacu itabibonye. Navuga yuko rero icyo ari cyo kibazo nyamukuru kuri ekipe yacu. Naho ibibazo bya media, ibibazo by'uwagize gute, nta nubwo ari media yose, ariko nabo babikora birengagiza wenda icyo cyiciro cy'uko abo bakinnyi batateguwe, nubwo nabyo bitabuza yuko bishobora kugira icyo bihungabanya ku mukinnyi, kuko burya mu gutegura noneho ikipe igiye mu kibuga, ubwo natuvugaga ikipe y'igihugu muri rusange kuyitegura, ariko mu ekipe igiye mu kibuga habamo ibice nka 2 cyangwa 3 by'ingenzi. Habamo uko umukinnyi ateye physical, uko ateye, uko yateguwe mu mutwe mentaloma, uko yateguwe mu mutwe na motivation wamuhaye. So mu mutwe rero iyo bidakunze no mu kibuga ntabwo bikunda, ni ibintu bitatu bigomba kujyana. Ntakeka yuko ari nacyo gice nshyiraho media kuba iharasinga abakinnyi cyane, kubibereka ko ntacyo bashoboye, biyumva ko ntacyo bashoboye. Ariko narebye speech ya Samuel Eto'o, speech yahaye abakinnyi ba Cameroon, yababwiye ngo icyatumye agira amasikisi ni uko yumvaga ko ari meilleur, akumva yuko ntawe umurusha mu kibuga, ndetse n'abandi bakamubwira ko ntawe umurusha, yagiye no mu kibuga koko akaba le meilleur. Bitandukanye natwe iyo turimo kubabwira ko ntacyo bashoboye, birangira koko biyumva ko ntacyo bashoboye, nyamara mu by'ukuri bagishoboye, bashobora no kugishobora kurenza uko twebwe tubitekereza. Nkurikije ibyo uvuze, se ubwo ikibazo ntabwo cyaba kiri kuri mitegurire kurusha uko cyajya kuri media? Imitegurire a long terme ku buyobozi bw'abategura equipe nationale, navuga yuko 70 cyangwa 80% bya performance nkeya ya equipe y'igihugu biva ku mitegurire ya equipe, ndetse n'imiterere n'imiyoborere y'umupira hano mu Rwanda. Ibyo rwose ndabyemera, ariko na ya party navuze yuko ya wa mukinnyi noneho ugiye kujya kuri field, ugiye kujya hariya mu kibuga hasi, nawe uriya mwanya ubu abawukeneye kugira ngo abashe gutera imbere, abashe guhindura, kwiyumvamo ako kanyabugabo, kwiyumvamo ko ashoboye, kwiyumvamo yuko ashyigikiwe, mentaloma nabyo birafasha cyane. Wanenze itangazamakuru ry'imikino mu Rwanda ko wenda bavuze bamwe ko hari abaca intege ekipe y'igihugu n'abakinnyi muri rusange, ariko nk'umukinnyi uri muri camp muri Cameroon, akaba ari kuri social media, kuri Instagram n'iki, kandi afite irushanwa imbere ye, nabwo ubwo byazwa iryo tangazamakuru? Icyo nagusobanura kuri icyo kibazo, burya match ugira uko uyitegura, ndetse no gutegura umukino no gutegura umukinnyi. Ntabwo umukinnyi rero kuba agiye muri competition bivuga ko yahindutse, wamushyize mu gifungo, abe nk'uri muri prison. Ibyo nsobanura, buriya umukinnyi agira amasaha agomba kuryamiraho, staff technique buriya ndabizi neza ko irimo kubyitaho, agira amasaha abyukiraho, agira amasaha ariraho, agira amasaha ategurwaho, n'ibyarya, n'uburyo cy'umuha umwanya wo kujya mu yindi, gufata akanya ko kuba yatekereza ubundi buzima. So kuba rero umukinnyi yajya kuri telefone, kuba yajya ku social media, buriya mpamya ko koca aba yabahaye za briefing zigiye bashobora kubikorera bitakwangiza gahunda ye. Naho ndimo kuguha urugero, umukinnyi afite amasaha ari buryami, niba afite umukino byibura amasaha 10, iyo abyutse agafata petit déjeuner akaruhuka, niba afite match saa 9 byibura saa 5 agomba kuba yamaze kurya, kandi nabwo akarya ibiryo bijyanye n'imirire y'umukinnyi uri bufite
match, ukamutegeka kunywa amazi menshi, nyuma y'icyo gihe ukamutegeka kuruhuka andi masaha runaka ari hagati y'uko kurangiza gufata ifunguro ndetse no kuza kujya mu kibuga. Impamvu mvuze ibi byose ni ukugira ngo mutaza gukundana wenda umuntu waba afite telefone cyangwa afite iki. Ibintu byose iyo utegura match biba bifite amasaha yabyo, no kumuha umwanya wo kuba yabaza umuryango we, kuba yasuza inshuti ze kuri social media. Nzi neza yuko staff technique ibibakorera kandi nta nicyo biba bitwaye mu mitegurire y'umukino. Imbuga nkoranyambaga twese turazikoresha, hari igihe ushyiraho nk'akantu ukaza kugira amatsiko yo kureba reaction z'abantu, commentaire, ama likes bitewe n'urubuga rwo ari rwo. Si igihe kinini buriya biba biri butwara umukinnyi akabura n'icyo gihe cyo kuruhuka nk'uko wabivugaga ko n'ubundi baba bafite igihe bagomba kuruhukira. Mpamya yuko abakinnyi dufite muri Cameroon ni abakinnyi bari mature, bamaze kugira experience nyinshi, bamaze guhura n'ama staff technique anyuranye. Staff technique dufite hariya muri Cameroon ni staff technique imaze umwanya muri ibi umaze igihe muri ibi bintu. Mpamya yuko gestion y'ibyo bintu, y'iyo telefone, y'iyo social media n'imitegurire ya match muri rusange, mpamya yuko baba barimo kubyitaho. Ntabwo nahamya yuko byateye ikibazo, kuko ku rundi ruhande umugize imfungwa nabyo bifite ikindi bya affecta kuri ya esprit mentale, kuri mentalite ye. So bimuteye ikibazo nabyo kiba ari ikibazo. Kocha, staff ye bose baba bafite uburyo kibamanaginga iyo time baba bafite. Manzi Thierry, Jaberi n'abandi bahererekanyije buriya butumwa babishyizeho bikomye itangazamakuru nyuma y'amasaha make ubutumwa buvuyeho. Si ikimenyetso cy'uko wenda ubwo butumwa batangaga habayemo guhubuka, habayemo kwibeshya, cyangwa bakoze ikintu mu gihe kitari icyacyo? Icyabiteye buriya kugira ngo ubutumwa bw'umuntu abukure kuri platform ye abafite impamvu ze. Sinamenya icyane cyabiteye, niba ari pressure bagize y'iryo tangazamakuru, niba se ari staff technique yabagira inama, niba se nabo ubwabo bigira inama. Ntabwo namenye icyabaye. Icyo nahamya gusa nuko exprime ibitekerezo byabo uko bumva ibintu, kandi njye numva tutakagombye kubaciraho iteka, kuko njyewe nubaha uburenganzira bwo gutangaza icyo umuntu atekereza. Ibyo bitekerezo bye abantu bakabiheraho bagira ibyo bagorora, ariko nubaha rya hame ry'uko umuntu afite uburenganzira bwo gutangaza icyo atekereza. Yego barabufite, ariko n'abakinnyi bamwe baravuga ati baraduhagarariye ntibakwiye gukora ibyo bishakiye, ni imisoro yacu. Niyo staff bavugaga umusaruro n'inkene, bamwe bati ibyishimo ntitubiheruka, tuzakomeza muri uyu mujyo. Ariko reka ababaza gutyo kuri equipe yacu ngo abakinnyi bafite telefone. Ubu ingabo zacu ziri muri Central Africa, ufite nka mukuru wawe ubu telefone yayijugunye, kandi ko bari ku rugamba none rurimo n'amasaso. Ntabwo telefone nkeka ko abenshi aho babihera ari igikorwa nka kiriya, umuntu bazi ko ari muri kampu bakabona ari kuri social media, kandi bafite urugamba imbere yabo. Si nkeka ko umusirikare uri muri Central Africa bari kurasana ngo ajye no gucatinga. Nanjye rero igihe cyo kurasana mvuga ku Mavubi ni igihe ari mu kibuga, ariko igihe umuntu ari muri relax, kuki se tubateni za relax, kuki tubagirira time ya relax? Buriya no muri preparation ya match harimo iyo time yo kubaha bakarelaxinga. Ukabana bafata ukabashyira muri bisi bakanatembera uwo mujyi, ukabana bafata ukabuti murebe ama match, cyangwa iyo time ya relax kuki tuyibambura? So gutegura aka kanya ntabwo mpagarariye mashami nka kocha principal wa equipe nationale, ariko ndavuga yuko umukinnyi kuba afite telefone ari muri camp rwose ni ibintu bibaho, yaba no mu mayandi ma equipe turabibona. Wenda uburyo bwo kujera social media ni ikindi, n'ibyo ushyiraho ni ikindi, kuko ushobora no gushyira ikintu kikagutera indi pression, ariko kuba umukinnyi afite telefone muri camp ngiye simbibonamo ikibazo. Nk'umuntu wayoboye equipe, nk'umuntu uzi etape zose, niyo time ya relax uriya mukinnyi aba yikeneye, kandi muri relax no kuba wajya kuri telefone birashoboka. Turabashimiye nka Rwanda Magazine ikiganiro mwaduhaye. Murakoze cyane.